Biteze meze neza iminsi myinshi. Ko wabuze? Ntabwo nabuze. Yewe, naragukumbuye ngo uko yabyenda. Ngo kubera Sigaye. Mba mu rugo, nirirwa ndatembera, nkajya guhinga maze ngo kubera iki wankumbuye? Ntabwo iyo uza kundeba. Reka sha, nza kukureba, ariko nta nubwo wibaza impamvu ntarize bakureba no uzi iwanyu. Niyo mpamvu rero nanjye nje kureba ikintu wabaye. Bireka nyine, ntabwo uzi ibyabaye se? Habaye iki? Nyine bya bindi cya kidayimoni bavugaga, ntabwo ukizi? Ndakizi, cya Anye. Ubwo nyine byabaye ngombwa ko iyo mu rugo bambuza kuva mu rugo, noneho n'ikinagusetsa njye narakiboneye. Halo pasiteri, mukomere cyane. Turakomeye. Namba nabumvishe nimero yanyu maje kumenya. Ikibazo gihari noneho, nk'uko twabikubwiye ko irembo ryabonetse ryo mu 1971. Ngo narakibonye. Vugisha ukuri. Gutya gutya nyine. Ndayibonye. Reba hariya nyine muri rya shabaye. Bya rindi twanyuzeho turi. Ibyo ngibyo ibyo nakibonye, ubwo nyine bambuza kuva mu rugo, ubu nanjye nyine narabyumvise, ahubwo kubera icyo usigaye ukuvuga. Ni ukwihangana, ntabwo tubifatanya nk'ibiri n'aho ngaho. Ni ukwifatanya. Byaba kwijyana uko tubonye. Erega ni uko utari wakibona, niyo mpamvu. Nukibona umva uzagiye nawe uzakuza urekera mu rugo. Inama benshi babaga bari kubeshya. Oya, ntabwo ari ukubesha wa mukobwa, kandi nakibonye. Warakibonye? Buriya ni bwa bwoba bwawe wirirwa urikangana ku n'imbeba yose yakomoka ikanga uri kubeshya. Ese wa mukobwa ushaka iki? Ibintu ntabwo wagiye mu nama? Nagiyemo, ariko ari bari kubeshya, ni ukugira ngo watere ubwoba gusa. Baza umuntu wambuza gutembera. Uzakibona uzatuza. Baza umuntu wambuza gutembera. Ngewe niteguye umusada uwo ari we wose wo nabaha amasengesho, n'icyaba kirenze amasengesho ngifite ntakibaha kugira tubashe kuba twahashyira alien. Ubwo rero ngenda hari pe, mumbwire ikintu mwifuza ko nabafasha. Ok, muri za minsi rero tuzaguhamagara tukubwira ukuntu gahunda zisitaye. Ugiye hano ngaha ku biro bya headquarter, wumve ukuntu turi bubyoroganize, ukuntu twazafata iyo alien bimwe. Gusa barampamagaye sky daddy, reka mbe ngiye Mugiye nyine ndi Siko natinze. Ntabwo naboneje inzara. Sawa. Sawa. Bidatinze. Sawa, nariwe. Ok, sasa. Hari ikindi? Ntacyo, ntacyo. Sawa, Imana ibahe umugisha, mwiriwe. Sasa. Sawa. Ivan, Ivan warwara, vayo hano. Banguka, icara. Mama. Papa. Icara. Ndaza ndataha mve mu kazi nsange nawe watetse abanyana y'ubwo. Yego mama, rero gamu. Ngerageza iki? Abashikeza. Ivan, yewe urabibona yuko hano nyoko yaragiye, tubaga twenyine. Jackson, bimeze bite? Mukomere, mukomere. Birakomeye. Leo byari bigufatiye se? Ibintu biba byanze nyine, umuntu akavuga ati reka yitabaze utu duhuru tuno duti bujya baduteraga ku muhanda, bazi bafite icyo baduteganyije. Iyo utadufatiranye cyane. Genda, kubera yuko njye nabibonaga uri akagegera, uri agasabo, urumva? None rero ikintu ugiye gukora, mukuru wawe agiye kuza, urumva? Genda ujye guteka. Wacanganyikiwe ni mukuru wanjye. Nacanganyikiwe iki? Ko nenda Ariko Rwanda shanje itumire cyo kano kana. Oya, vano hano Nimeshe warasase. Uvuye. Wa Uje kugabuza wateka. Oya, aka kana rero karashonje. Genda ujya guteka abanyana y'imbwa we. Genda. Kagenda ateka ibiryo bibiri. Uteke. Ikirere kimwe n'ibishyimbo. Tugahaga. Maze umufana waganje ndaganya. Icara sha kana we. None si sha. Ahubwo birahuranye uzi ko wowe narinje kureba. Ingo nibazaga uburyo ndi bugere kiriya nkumva nyine sha nkumva sinzi ukuntu mwa. Nanjye ubu nari nembereye mu mujyi ho gatoya. Rero mwana mfite ikibazo gikomeye cyane. Ubu ngubu reba cyagiye ukuntu byagenze nyine byarangiye pasitoro namwe nyine mumwemeje ko uriya mukobwa azaraguma iwabo kandi shiri wanjye kubaho natamubona numva nyine ni sha nyine ni sababu nyine. Ubwo rero nari mfite igitekerezo. Tugufashe gute se kandi? Oya nashaka ubufasha bwanyu bwa headquarter nyine ubundi ubwo ngiye kukubwira ntuzige nabibatungutsa nyine. Ndarenda kumva. Ndi kugurira suve ku buryo uzaza uragenda waregeje urubuno ruri kurayavuza bakavuga ati nta cyane nicyo kwa muze. Umunyu gwashyize pe. Umunyu si genda ushyiremo inuza igikukuri ibirayi ndabizi. Ibirayi? Ibirayi niho uyu munsi turateka ibiyobe. Oya genda. Genda. Urukumva sha. Gira vuba aka kana karashonje. Turebe ko twici umwaka uguye kugira ngo ahubwo byashoboka ko unize imbunda ukayikoza umunsi urabona kiriya kiboro nyine kiriya gisikora cya nyina mwana nicyo gituma nadahura na shira. Njye nshaka kujya kukigira turiya mu shamba mwana nkagifata nkakica njye nkakica kuko ubufasha bwanyu ndi kubona buri gutinda. Afande si tugiye mu kazi none wayitwaye. Ahubwo uzi n'ikintu nakurangira hari umutipe wera hirya ukora imbunda ahubwo namukurangira aca make imbunda gusa amasasu ko byabasaba nega nanze no kurasa bura wanyigisha no kurasa wayibonye nari bitware ukuntu tubyaranja nari bituka upfa kuba ufite ibiceri gusa rega nta kindi. Ubwo aka imbunda byangora amafaranga nibutse ko nta n'amafaranga mfite imbunda byangora ubwo wewe uzamuhingwa Genda. Urukumva sha. Gira vuba aka kana karashonje. Turebe ko twici umwaka uguye. Oya, nagaroze isafuriya uhari. Ubwo mwumvugiriye iyihe nama ko bihenze byose. Icyiza ahubwo wanabireka. Ese nibuka. Biranibiye uburozi bwa daje. Ari akantu sinanje nanahita ngana mu kirere nkahita nkicecera wanjye. Wakoze izihe myitozo? Wapi ibyo ngibyo nushaka kubona byikuremo umufate nk'aho adahari mujye muvuganira kuri telefone niba nayo. Nawe biragoranye nta nama yawe ubusungiriye ye nama. Nyine nabyanje nyine komereze nimba ibyo wabuze kuyanganiye mu mujyi ho gato ubwo nahera. None ibintu ari kwishiramo ko ndi kumva bitakundara. Uzi n'ikindi ndamuteza hedikota noneho ngo nta nama yanjye none yongereho n'akaraka. Okay. Hedikota ejo iramwereka. Jackson ni umuntu ukomeye, umuntu w'umugabo. Ubu ngiye kujya guhiga alien. Ngiye kugenda nisize insenda. Nyifata n'uguhita nyica. Ngiye kwinjira amashamba. Nshobora no kuzasohokamo mu mwaka ushize. Nibiba ngombwa nitanyica ninjye urayica. Ubu ndagiye. Uri kujya he? Uri kubona nsanzwe se? Uri kubona usanzwe ra? Ubu ngubu ngiye kujya muri gare suzi ko umukobwa banze ko mura nawe. Baranze ngo ntango nshobora guhura nawe kandi njye nshaka guhura na shiri wanjye. Ngiye mu shamba ngiye guhura na Ariana ahubwo nzaza ndi kukubwira ngo narabirangije mwana. Umva umushinya afite ubu ngubu. Umva da. Mu shamba uzi ibisimba bibamo. Hari igihe byakurira ukabibona rero weho. Ndabizi ariko nabyo bishobora. Nina byice nije uri bubyice mwana. Oya biraguhitana ibisimba bibaga bikaze. Uri kunindira uri. Genda ibyo bikurebe numva ibyo bikwiye. Umva nyine ninzapfa ubwo uzabwire mawe nyine bazaza kundebera mu shamba. Urapfuye ndagaswingingira. Uzabwire Oya, nzababwira, wowe genda nyine, ubwo nakundi tu.